umva ngira ngo umuntu yapfaga yagomba kuba afite amazina abiri. Aramaza ngo uyu mwana waramubatije. Amarambi atoya. Umugore urebye yarakijijwe aratekereza abaturabizi utego. Hari umuntu muri Bible udasanzwe. Tugiye kumwitirira turebe ko ari igitangaza. Tumubatize. Jomatize wa mbere nako nawuboneye mu idini, nawuboneye kwa muganga. Umugore yambwiye ngo reka tumwite Yohana John. Akuganyitira John umubatize. Arangije azana ntago bambatije gahana mu mubatizo wa mbere iki. Bambatije Yorodani ariko y'indobo. Agahanga nako batiko nyuma mu bakoroso. Arangije afata amazi agizuza indobo akira ku gatanda abwira mami ngo tumwise John. Afata ya mazi yose ayansokaho. Zigitangaza cyabana. Nimba ubukonje bw'amazi garashimisha umuriro. Nimba imbaraga ry'iryo zina John yanyise. Nimba ari ukwizera k'uyu mugore sinzi ikintu cyabaye niko bambwira. Yasutseho amazi bareba inari rinyeganyije ndabyuka. Ukomere Yesu amashirere wese. Mukoniswe John rero. Gureka dukomeze ijambo ry'Imana. Turagushimye Yesu kuri mwiza. Waraduhamagaye, uradutoranya amagana menshi. Udutuma kwamamaza inkuru nziza y'ubutumwa bwiza. Jewe sinabona ububasha bwo kuvugira ijambo. Keretse mbifashijwe n'imbaraga z'umwuka wawe. Ndakwinze mu mwuka w'ubwenge, umwuka w'ubuhanga no guhishurirwa, umwuka w'ubutware n'ububasha n'ubushobozi. Dekubane nanjye kandi muri iteraniro ibitangaza bikoreke segeye ijambo ryawe ngo rigire umumaro mwinshi, rigire imbaraga nyinshi mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze. Ndashimira Pastor Vianney ashumye restoration hano Marongero n'abantu bakorana na madamu we n'itorero ryose ko mwongeye kungira ubuntu bwo kubwiriza. Buri muntu agira ikintu akunda pe. Giye kuva nyishijwe nkunda kubwiriza. Nicyo kintu mu buzima nkunda. Nicyo kintu nkora nkumva ndanyuzwe. Wasengera umuntu urwaye sida agakira, wabwira ikirema kikagenda, ariko ikintu kinyura umutima wanjye ni ukuvuga ijambo ry'Imana. Iyo maze icyumweru 2, 3, 4 nabwiriza ubutumwa mbameze nk'imfubyi. Rero iyo umuntu amaye uwo mwanya biha agaciro kandi Yesu abaha umugisha. Namwe muri hano rero kunega amatwi mwakoze Yesu abaha umugisha kandi umwuka w'Imana abane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Tujye ku ijambo ry'Imana y'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere ibice 5 umurongo wa 5 tugeze ku 9. Hari umuntu ushaka gusoma 40 akayisomera. Yohana soma vuba. Zamura nugasoma umutwe w'ijambo. Sibo nashakaga. Uriya ni umutwe w'ijambo Yohana yakoze. Uyu munsi turakora ubundi wacu nuko ari bubi. Soma umurongo wa 5 guhera kuri 5. Hanyuma y'ibyo habe iminsi mikuru. Ego nagasoma ibyo. Abantu hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Umurongo wa 6. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye. Aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Sifite umuntu unjugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije nyiza undananga kugwamo. 8.
Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Murongo wa 9, muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Yesu abaho umugisha. Hari ku isabato, ntabwo mnashaka cyane. Iyo ni idini n'amategeko y'amadini so ndibwigisha. Nashaka kuvuga kuri 40. Haleluya. Muri iri somo rero ry'uyu munsi nateguye shaka tuganiraho. Impamvu nakeneye cyane wa mutwe wa Yohana yavuze we, ntabwo turi gukoresha umutwe wa Yohana yakoresheje. Tugiye gukoresha undi w'umwuka yaduhaye ko tuganiraho. Uyu munsi nashatse ko tuvuga ibintu bibiri muri iri somo turi gukora ingenzi. Icya mbere nashatse ko tuvuga ku buzima bw'uyu muntu wari urwaye, noneho tubusanishe n'icyo twakwigiraho. Icya kabiri turaza kuvuga kuri system ya Yesu, mu mikorere ya Yesu. Haleluya. Iyo dusomye iriya nkuru neza kunitukiye, itweretse ko uyu muntu atigeze agira ikintu asaba Yesu. Sibyo? Mufisha ku murongo wavuze. Haleluya. Ntabwo uyu muntu yigeze agira igitekerezo cyo gusaba Yesu serivisi. Amen. Icyo ni cyane. Icya kabiri, ntabwo yigeze atekereza kuri Yesu nk'ufite ubushobozi bwo kugira icyo amukorera. Haleluya. Icya gatatu, ibitekerezo bye byari bifite ikindi kintu bitumbiriye. Kimaze imyaka 38 ntacyo cyamumariye, ariko ari ibitekerezo byamenyereye. Uyu munsi rero ndashaka kuvuga ku ntambara y'abizera n'ibitekerezo bya kera. Ndavuze ngo ndashaka ko uyu muntu tumuganiraho ku buzima bwacu, tureba intambara abizera turwana. Buriya hari ikintu twita amapepo, urayazi? Imyuka, intambara y'imyuka. Hari intambara nk'ebyiri cyane dufite experience yo kurwana, ariko zidakomeye ku butingi y'ibitekerezo. Hari intambara tujya turwana yitwa karande, murabizi? Hari abantu bafite experience kubyigisha cyane, ku buryo ari abahanga b'ibyo bintu. Neza umuntu akwigisha karande, ukayisobanukirwa, ukamenya karande uko imeze, akakwigisha uburyo bwo kubohoka kuri karande. Hari n'iyindi ntambara tujya turwana, Bayibuli ikunda kuvuga ngo y'abatware n'abanyembaraga. Ni Pawulo wakomeje kubivugaho, n'abanyabushobozi n'imyuka y'ahantu ho mu ijuru. Nabyo iyo Bayibuli bitondekanye bivugaho, tuba twumva ari urugamba runini kandi rukomeye. Ariko ugiye gusoma Bayibuli ukareba neza system y'imirwano y'izo ntambara, ubona zoroheje kuruta abantu bahanganye n'intambara y'iby'ibitekerezo byabo byamenyereye mbere. Kubera iki? Iyo Yesu avuga n'abigishwa, avuga ku badayimoni, abyerekana neza ko iyo umuntu amwizeye, ubasha bw'abadayimoni bwose bujya munsi y'ibirenge bye. Amen. So, ikintu kiri munsi y'ibirenge byawe ubu gifiteho ubushobozi. Iyo dusomye Bayibuli itubwira ko iyo umuntu yizeye Kristo ahinduka icyaremwe gishya. Karande bigize ite? Ntabwo karande ijyana no kwigaho cyane, ijyana no kwizera Kristo. Ntabwo ijyana no kunyibutsa amazina ya sogokuru wapfuye. Bamwe muhangana n'abantu banapfuye mu buze amahoro gusa n'ubagarura mu buzima bwawe. Ufite Yesu wazutse kandi arwara sogokuru wapfuye. Abazutse n'abapfuye bafite imbaraga n'abandi. Umuntu akamara umwaka 2-3 arwana n'izo ntambara zidafite umumaro z'abantu bapfuye gusa. Kandi umugabo wizera yabasize mu gituro agira ati,
kwigisha amasomo nk'ayo uranyizeza ko Yesu wasize abantu mu bitugu ari mu buzima bwanjye, kandi ukaza kunyigisha sogokuru na sogokuruza b'abanyiginya babene Gahindiro bapfuye, twe twabene Gahindiro bapfuye n'imizimu yabo, kandi ukaza ukanyigisha amasomo yabo ngo nongereho. Yesu yabasize se bakumva ko yabasizeyo, uwabasizeyo ari muri iki warigishije kwangenderamo kwambamo kwamureramo, kandi ugarutse kunyibutsa sogokuru na sogokuruza b'abarangi bapfuye. Ntabwo ibyo na izo ni intambara zoroheje kumukiriza, ariko intambara ikomeye igoye ni imitekerereze ya kera. Haleluya, haleluya, haleluya. Intambara ikomeye iremereye umuntu ashobora kurwana akarinda abapotera akirwana nayo ni imitekerereze ya kera. Turakoresha experience y'abantu, dukoresha experience y'abantu babiri, uyu mugabo cyangwa uyu muntu bari nakivuga igitsina cyari cyo, ariko dukoresha na Petero. Uriya Petero ari mu bantu barwanye intambara y'imitekerereze ya kera. Abasomyi bamwe banura paseri benshi, iyo dusomye Bibiliya itubwira ko igitangaza cya mbere Yesu yakoze yagikoreye mu bukwe bwa hehe? Bamutumiye wenyine, bamutumiranye n'iki? N'abigishwa, sibyo? Kandi iyo dusomye amateka y'abigishwa twumva neza ko Petero na Yohana na Andreya bene Zebedeyo bari mu bantu batoranijwe na Yesu mu bigishwa ba mbere, sibyo? Bivuze ngo igihe Yesu yakoraga igitangaza cya mbere yari amaze guhamagara Petero, sibyo? Ariko bigutangaza kongera gusanga Petero ku gitangaza hafi cya kane cya gatandatu yasubiye ku nyanja kuroba. Muri Luka ibice 5 simuhazi murahare mwumve muvuye ku bitekerezo cye bikomeye. Yesu yatoranyije Petero kubera abantu babatumikana ngo bamutumiranye n'abigishwa. Petero arahari. Yesu yafashe amazi yo muri robine ayahindura divayi, ayabigishwa ayahabakwe bayinyweye baravuga ngo ibyaha biteye bite, babanza ibiryoshe ibibishe bakeruka ibiryoshe. Petero anywa kuri iyi divayi yari ari mu bukwe, anywa yumva igitangaza Yesu yagize ati icyakabiri gikomeye cyatangaje gutekereza kera ku bikomeye. Yesu yakoreye igitangaza mwa Petero ngo yakirije nyirabukwe wa Petero mu nzu yande. Ariko ndashaka kumva izo mbaraga, ariko ibyo ntabwo byabujije Petero gusubira ku nyanja y'i Galilaya yamenyereye. Barangije ngo asiga Yesu n'abigishwa ngo basubira kuroba amafi ku nyanja. Niko babivuga. Bagendanaga na Yesu yakoraga ibitangaza bareba, yageze nuko kandi ibitangaza Yesu yakoze byose kuva ku cyambere kugeza ku cya gatandatu cyo kurobesha Petero amafi, byose Yesu abikoreye mu muhanda wa Petero. Yakirije umwana w'umutware Petero aramuzi ko arwaye, yirukanye abadayimoni benshi. Petero abireba mu isinagogi iwa Kaperinawumu, yageze nubwo yinjira mu nzu ye akiza nyirabukwe malariya igiye kumwica. Petero abireba, ariko ibitekerezo by'uko ku nyanja ariho hari ubuzima bw'amafi ntabwo byavuye muri Petero. Reka mbahe urugero rworoshye hano tujye tuza abanyarwanda mu butaka mu bihumbi bingahe nari bwibuke neza
hari system nshya yari ya leta yo kongera umukamo no kuzamura agaciro k'amata. Siko mubizi icyo gihe umuntu umwe yabaga afite 150 akamara litiro 15. Umva umuntu akagira inka 200 zirimo abashumba babiri akongera no kubahahira ibyo kurya zitabahaza. Inka 200 zidahaza abashumba babiri. None leta izana n'imitekerereze mishya ivuguruye yuko umuntu ashobora korora inka 5 akubaka neza akigisha n'abana. Yarabaga twabanaga basuye Tanzania na Uganda. Tugiye kumarira twavukiye mu nka tuziki inka zabaga ari inka zifite amahembe yera z'umubiri umwe, ariko izuba riva 100 hagapfa 70 basigana 30 kongera gatangira gushya. Ariko kuko imitekerereze y'abantu yamenyereye ubwo buzima no kuba muri ibyo bintu kugira ngo ibintu bihinduke. Jewe nzi abantu bahunze iyo system bajya Uganda bajya Tanzania bagaruka batagifite ubushobozi bwo kwitangira bitewe n'ababikoze. Ninde muntu ahamuta ushobora gukamara litiro afite biba umuntu ukamara itanye ya 25 n'imirongo 3. Ninde muntu ahamutara ukigurisha inka ngo ajye kugura akawunga y'abana kurya. Rero byari bitangaje. None cyo gihe nanavuga ntabwo abantu bafite amafaranga uyo uragira ngo ushaka ugahinga aho ushaka. Ariko akabitangaje kureba umuntu agurisha inka akagura akawunga, agurisha inka akajyana umwana ku ishuri, agurisha inka. Ariko umuntu ufite hegitari 10 amata amubakira inzu, amata yigisha abana, amata akora muri kimwe cyo ntabwo agihaha akawunga, amata nta muntu ukigenda n'igare babuze moto bose, abandi bavuye kuri moto bafite imodoka. Ariko system isa hari benshi bananiwe kuvuga imitekerereze bagumana imitekerereze ya kera. Ubu tuvugana bari mu buzima bw'icuza kudahindura gutekereza kwabo. So rero no mu buzima bwa Kristo n'ubuzima bwacu intambara ya mbere turwana nayo duhura nayo siyo kwicara mu rusengero, siyo kumenya kuvuga indimi, siyo gusenga iminsi 40, ni uguhindura gutekereza kwacu kwa kera. Haleluya, haleluya. Ndio uvuye kwa amen. Amen. Ni kuni mapanga amen. Amen. Haleluya. Petero mweratekereje ngo yibuka ko ubuzima bwe experience ye ari kunyanja y'Igalilaya, ari haraba asiga Yesu atwara bigisha ngo aragenda akora akesa ijoro ageza mu gitondo nagize ate. Yesu yamurebaga kandi akababwira Yesu kumukomera amashyi. Yesu aratakaza. Muziko Yesu atuzi. My God. Hallelujah. Mwagera amashyi Yesu amukomera. Uriya akababwira pastor, mujye mwirinda gucira abantu urubanza. Umuntu afite ibinarwana nabyo. Rero twabaye banoya rero gusa mu kubahagarika, mu kubirukana, mu kubasebya, ako niko kazi tuzi. Ariko Yesu yari mareba Peter azi icyo azaba, ariko azi ko akirwana n'imitekerereze ishaje. Petero asiga Yesu areba, Yesu aramureba. None se Yesu yamusanze ku nyanja yigeze ayoboza ahari. Petero akata n'abigisha, Yesu aravuga ati uyu mugabo azaba umukuru w'itorero, ariko aracyangwa n'imitekerereze ishaje, reka mureke. Barakata bamusiga ku musozi, baraza arimo asenga, bajya mu nyanja. Yesu arabihorera nawe, ariko icyo akoze ni kimwe, ahangana nabo ategeka amafi yose ati mwese mumwigishe.
muri be cyane. Ntabwo Yesu yarariye amafi mu nyanja, oya, aya mafi yarahari, ariko ibyaremwe byose bifite ububasha. Rero amafi yayigishije imyitozo yo gucenganwa n'inshundura za Petero. Abati ndashaka mu mucenge maze mangane n'imitekerereze ya kera igize ite. Petero yari umurobyi w'umuhanga ku buryo abantu bamenye ko yagarutse i Galilaya ku nyanja ngo bose barashika, ngo Yesu hasanze abantu ibihumbi n'ibihumbi. Ntabwo bari baje kureba Yesu, bari baje kurangura amafi, bazi ngo Petero agarutse mu mwuga. Amafi araboneka uyu munsi. Nimwabwira abanyarwanda ngo Messi na Cristiano baje gukina ku stade Amahoro, ntabwo twabona aho twicara, abapolisi twabakandagira stade tukayisenya. N'abana bari bazi ko umusitari w'amafi yaje, ngo bose baramanuka, ngo umugabo arakora cyane, ngo ageza mu gitondo ntacyo agize ate. Ariko Yesu rero, Yesu ntakurusha. Iyo Yesu aza kwambara umubiri wanjye jewe, ariko tukagira ibyago akambara ibitekerezo nk'ibyago, tuba twarapfuye. Yambaye umubiri wanjye asigarana ubumana muri we. Aho niho atandukanye natwe. Twebwe ariko twambara umubiri we tugasigarana umuntu muri icyo kibazo tugira. Aho niho atandukanye kagasubiremo. Yesu yambaye umubiri w'umuntu, sibyo? Ariko agumana umwana muri nde. Twebwe tubikurikiranye, twe twambara umubiri wa Kristo, ariko tugumana umuntu muri twebwe. Aho hari itandukanye. Twebwe twambara umubiri wa Kristo, sibyo? Ariko umwana ntitugambara. Ukareba umuntu aravuga Kristo, arasa na Kristo, ariko muri w'imbere wamwegera ugasanga ni umuntu. Yesu we rero wamwegeraga umuntu, ariko wamukomeza kumugera ugasanga ni Imana. None Yesu yamanutse ngo aza kureba Petero, ngo ageze asanga umugabo arimo arameze iki. Aha rero naho hajya hajya ntekereza Petero ameze nk'ishuri atekereza iki, namusubira imbere, ndasubira mu cyaro nateshejeho nta kintu mfashe. Ntabwo Bayibuli ivuga kuri iyi Musa, kuri ibi bitekerezo bya Simoni, ariko ngenda bitekereza nanjye. Nasize Yesu njya mu byanjye nsanzwe nzi, natesheje ijoro n'abantu banzi nk'umusitari ntacyo nabonye, baneze amaso barandeba, ndimo ndamesa ishunguru, ndashobora kuri Yesu nihariye. Petero sinzi ikintu yarimo atekereza, ngo akine si ishundura Yesu abagize ate. Haleluya. Ngo Yesu aje nabwigeze yivumbura kuri Petero, yazi intambara Petero arimo kurwana uburyo iremereye. Ngo Yesu avuga ngo sana ubwato bwawe, kandi ubwaho ntiwarayemo. Yaza kwa ni pastor mwagiye gasengesho iminsi tukamusiga mu kabya mukareka gukora. Ntabwo yaguhamagara kuri telefone yabikubwira hano kugira ngo utware neza. Niyo yakubaha yabikugira mu migani, uwo munsi yakwigisha isomo ry'abantu basenga bari kuko siko wariye. Icyo ni cyo kibazo dufite, twambaye umwambaro ariko tudasa nawe. Umugabo yamuhemukiye yamusize, ariko ashaka namusaba ngo ndashaka ubwato bwawe Simoni we. Nubwo urwanya intambara za kera ndacyagufitiye icyizere, sana ubwato bwawe. Nubwo ukiri mu bibazo bikomeye, nubwo ukiri mu macumu akomeye, ibyo urwana nabyo ndabizi Simo, uzanira ubwato bwawe ndacyagufitiye icyizere. Simoni araguzana ngo Yesu abwicaramo, batangira kuvuga ijambo ry'Imana. Kera Yesu yabwirizaga yicaye. Noneho kubera abantu bari benshi kandi bamugose ashaka kubabwiriza bareba neza, yari n'ahantu urabona simbareba neza, agasimoni ngo igira imuhe igira imbere kugira ngo yitature abantu.
amahanga. Yesu arakomeza arabwiriza noneho bijya suri muhengeri. Murabyumva? Luka 5 muzasoma. Ngo atsuri muhengeri. Ngo hageze ambya ngo shubinyishu fata amafi. Simona ngambo data busha. Data aho niwe yatangiye kujya kwitira data. Data busha. Nakesheje ijoro mura cyane. Ariko ntacyo nagize gute? Isomera ijambo neza ukumva. Nta nubwo Petero yazijugunye kubera kwizera nuko yategetswe. Nakesheje ijoro nta kintu gize ne. Aha rero nta kintu gihari. Kubwanjye sinakabikoze. Ariko n'ubu Petero ntabwo abikoreshejwe no kwemera. Aracyarwana n'ibitekerezo bya kera. Ahantu naraye njyewe hari undi muntu wahabona amazi. Urumva intambara turwana ko yitoroshe. Yesu ngo zishugunye. Simone ntabwo ubwo bivuze reka ngire gute? Ngo zishugunye biraga amafata finish. Ishura zenda kugira gute? Aho no Simone yirebye akorwa n'isoni. Ngo yirebye imbere ya shebuja abona yambaye iki? Simone ni umuntu wa mbere witeze mu rusengero. Bakita kwihagarika. Abandi iyo twanakosheje turenzaho tukavuga neza. Bada umuntu akanakora icyaha ukamuhagarika akanarakarira wowe. Ariko Petero arihagaritse. We ubwe yarebye ibyo yakoze. Arebye ubuhemu yakoze. Arebye kunateranya shebuja. Arebye ibyo yamukoreye byiza. Ataje amwicurira. Ataje amwihaniza. Ataje amugaya. Akimufitiye icyizere. Petero arihagarika. Abambara mu ruhande nambaye iki? Yesu avuga intambara irimo ku musozo. Umva, intambara y'ibitekerezo bya kera ya mbere itsindwa no kubanza kwimenya. Dr. Nubwo yaba umuhangare. Niyo yaba ari inzobere ati Dr. Nagashobora kuvura indwara atazi. Usiko hano ku bitaro bya Nyagatare aho bapasifa bakarandika n'indwara basuze ariko igeze Kanombe siko ndashaka kuvura ko nta muntu ufite indwara ashingiye ku bindi ashobora gushingira kuri ibyo bipimo ariko agakora ibyo bivuze ngo nta muntu ushobora kuvura indwara adafite ibihamya ko ariyo koko. Nta n'umuntu ushobora gukira indwara ataramenya ko arwaye. Ntabwo ushobora guhangana n'intekerezo za kera utaramenya ko ufite icyo kibazo. Aha rero Petero yahise yimenya ikibazo afite. Avuga ngo nambaye iki? Nambaye? Ntabwo munyumvire Yesu yamushubije. Ntabwo Yesu yigeze ambwira ati Petero ku makosa wamurenga kubabaye. Oya. Yesu amenya ko umugabo agiye gukira. Mabuna mugambye ngo uhereye uyu munsi habaye transfer. Ntabwo uzongera kwisiringa mu nyanja n'amafi ugiye kugiroba abantu. Haleluya. Haleluya. Cyane cyane isomegera n'ubwo aho kumuhanira amakosa no kumuhanira ko yamuteranye yamuhaye yamushyize mu yindi ntebe. Ntabwo uzongera kuroba amafi kuko wamaze kwimenya. Ugiye gutangira kuroba iki? Zikora umurongo kuri cyangwa se ngo Simoni asiga yose. Icyo nicyo cyamuhaga. Asiga ibitekerezo by'Igalilaya, asiga ibitekerezo byo ku nyanja, asiga ibitekerezo by'amafi, asiga umugore, asiga abana, asiga umuryango. Uko yisoma amateka ya Simoni usanga arafite famille. Byose arabisiga noneho
ahitamo gukurikira Yesu ari musha. Yesu yatanze igitekerezo kuri iki kintu muri Mariko ibice bibiri, ndagira ngo mujye kwisomera kubera umwanya na gusoma ibice 24 avuga kuri izi ntekerezo za kera n'ubwami bushya. Avuga ngo ntabwo umuntu ashobora gufata umutobe wa vino, sibyo, vino y'umutobe, ngo narangiza ayishyire mu mifuka igize ite, ngo iyo mifuka yose yatswanyuka. Ngo iyo umuntu afashe vino shasha cyangwa y'umutobe ayishyira mu mifuka misha. Muzima yavuze umugani kanyibavuze system ya kera, murabona imifuka sibyo bataragamo vino, murabyumva, bengaga bagatara mu izo gati yabaga ikoze mu ruhu nk'uko twambara inkweto zikoze mu muzinga. Ngo rero batunganyaga impu, ariko muri izo zabo nyine atari inganda, noneho izimu bakazidodamo imifuka. Bamara kuba imifuka muri izimu bakajya benga vino, bakayishyira mu bakayifunga, bakayitara iminsi ingana ko dutanga ku cyangwa inzoga ya vino igashya. Noneho vino iyo yavaga mu mutobe itangiye gushya, yabaga ifite tuvuge mu gaze, ubwo yatangira kugira gaze. Urumva itangiye kugira gaze, itangira gushaka inzira, irabyimba neza cyane, itangira kubyimba. Noneho uruhu yari mushya barufite rurakweduka. Noneho kuko vino irimo kubyimba ihabwa uruhu, ntabwo niko rwagiraga rute rwakwedukaga. Noneho ukajya gushyirayo vino iriye bakayikuraho. Noneho wafataga vino nsha, sibyo, ukayishyira mu mufuka ushaje, habaga igihe kibazo, yarabyigaga igasanga umufuka wamaze gushirayo. Noneho kugira ngo ishakire inzira igaturika ikamere. Urwo rwego Yesu yatanze avuga ngo ntabwo bishoboka ko ubwami bw'Imana bwongerwa ku bwami bwa kera. Kugira ngo umuntu yakire ubwami bushya, nuko intekerezo z'ubwami bwa kera zibanza gusenyuka zigapfaho. Niyo mpamvu rero dufite ibibazo mu cyacu, dufite ibikomere. Umuntu agenda agakomereka, baririmba agakomereka, basenga agakomereka, babwiriza agakomereka, bavuga agakomereka, baca agakomereka, bamureba agakomereka, bahagarara n'igihe bavuga, baseka n'igihe baseka. Rero Imana bose bagiye bavuga, si ko abantu bavuga nabi, bavuga neza ukamenyekana. Niki cyatumye Yesu abicamo ni ukumuvuga. Yesu se ntugize umuvuga neza, Petero 12. Abandi bose bamwitaga ibyata, bamwitaga uwiyitanye n'Imana, ariko ni ku izina rye rimenyekana mu isi yose. Rero ntabwo ibikomere duhura nabyo, sibyo, mu nzu y'Imana cyangwa mu buzima bw'agakiza, ariko bifite ubushobozi bwo kudukomeretsa. Ahubwo ibikomere tubiterwa n'ikintu kimwe, ni vino nshya twapatiye kugize ute, twafashe ibintu bishya tubivanga n'ibintu bigize bite, byatuje akajagari. Rero mu bitekerezo by'abakristo dufite abakristo bafite akajagari, my friend. Dufite abakristo, dufite abanyamasengesho bafite akajagari, dufite abarani bafite akajagari, dufite abavugabutumwa bafite akajagari, dufite abizera bafite iki, kuko ntabwo bigeze bafite tayimu yo kurwana n'ibya kera ngo bimike ibishya. Bakoze melange, baravanze, barabisiga byose, biba biri mu bwonko bigira bite. Petero yari igihe kinini kirekire, ariko dusomye Petero yatigishije ni uguhitamo. Iyi ntabwo ari inzira kagayo, ntabwo biva mufite pasa mutijima wanjye afite amavuta azayirukana. Iyo ntabwo bajya bayirukana abapasiteri batazanakomeje.
za miti zimazana ibishya n'amavuta akabirunda ku bishaje byajyamo bigateza intambara sasa niba hari reka please remember niba hari intambara ni umuntu uzi kuvuga indimi afite ishyari. Niba hari intambara ibaho sibyo ni umuntu uzi gusenga afite urwara warakumva ukagira ngo ariwe n'ibyo ibyo yavuze cyangwa ndajya gusubira tukiri muri ubwo buzima bwacu ariko imbeba ntizanje reka baguma muri data imbeba barakujyaga barabakanga gufite imyaka mu mase baguma muri abantu two mutabake mu mase reka bwira abantu twebwe wafaga ahantu hitwa Butimbo Kiboga tukajya kwiga hitwa cyane imana nabaye Kiboga ushobora kuba no kuva Nyagatare ukarenga Karangazi simuka mu bwonko kuna rimwe bavuye mu bigana bigana kusigira ariko warabyuka ukabanza ukajya mu shamba sibyo tukabanza tugakamisha mu gicuku cyangwa tukabanza tukajya gushaka inka abakuru bakajya gushaka inka zagiye nijoro kurisha bakazizana baza tugakamisha tukajya mu shamba tukabona kukuka niba hari ikibazo cy'amazi cyabaga mw'isi n'ikimo gucyo twakarabaga system y'iki tukajya mu kigo byose tukabirangiza twarangiza kubirangiza byose tubikora tukajya ku ishuri. Icya kabiri system y'icyo gisizi ku bideye umwarimu yaragukubita kugira ngo akubite zasambutse kuri Yesu kumusaraba wasanga umwarimu akubita umwana ukajya ngo akubite inzoka namuhwe ubukirukanka nta mutima wagera ku ishuri bakaguha ukaza kuva ku ishuri ngo twazanye n'umudomora twabuhisha ahantu turava mu kwiga twongeye tujye kuvoma dutahana iki zeka inka zigutange mu rugo kandi inka zo mu ishyamba n'izizi gutaha kare nazo ubu papa byo kwiga ntaganize papa wacu sisitemu zo kwiga coaching mwarimu yatinze twafatagaho mu wake byose arabizi azi ko ugomba kwiga ukanakamisha ukanavoma ukanabwira twajya kugera mu rugo ashaka kuzanira sisitemu nababwira tunaniwe inka zigahumuza bakutera ukuryama n'amase n'ibiki noneho tukagira imyaka rero bisabwa rero nijoro zikamagere ku imbeba y'ibirere babwiye ku imbeba isa n'umuntu afashe ibishya akabivana mu bitekerezo bishaje. Iyo imbeba yafataga yarazaga ikagegera ihereye ku myaka yarangiza ikagera ku migezi ikigendera yahaze rero kandi imboga n'ikirere mba kandi kashe ni amashuka twagiraga twiyorosaga ibiringiti byasigaraga mu myaka tukamara n'ukwezi hano wazamura n'ikirenge gatsisiro kagakora ku kiringiti wajya kureba ugasanga imbeba yakuye my friend noneho maze gukura rero naje gukora research kuri icyo kintu nimba ari by'abantu bagenda baba experience imbeba y'iryo umuntu mpamvu atabara ngo ibihuha rero ndashaka kuvuga iki ntabwo itorero rifite ikibazo cy'abarangi nta n'ubwo itorero rifite ikibazo cy'abasizi n'abarozi. Itorero rifite ikibazo cy'abantu bafite imifuka ishaje barimo kundamo vino sha abantu bafite intekerezo za kera ariko bakaba bashaka no kwimika ubwami bw'iki izi kibitera ibyo ntabwo bimika ubwami bw'Imana nko guhitamo kwabo bimika ubwami bw'Imana kubera inyungu z'ubuzima bwabo. Icyo kibazo reka gasubire muri makunda kumwe ikibazo abantu bagize n'iki ntabwo bimika ubwami bw'Imana kubw'inyungu z'ubwami bw'Imana mu mitima yabo ahubwo baje ku bwami bw'Imana
bashingiye ku nyungu. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Iyi ntambara rero ntabwo pasiteri ayirwana. Iyi ntambara ntabwo amasengesho ayirwana. Ushobora gusenga iminsi 100 ukayipfundikira, ariko ikibazo gihari umufuka ushaje, ugatwara bwinosha mu mufuka ushaje ugatera. Iyi ntambara ikorwa n'icyo bita kwemera guhitamo. Icya kabiri, ayo mahitamo akaza n'icyo bita guhinduka. Uravuze ngo byakera urongera ko ni byiza, ibi bikagira bite kananira. Ariko aho ngeze sizi kunipinaga mu gipimo cye. Aho ngeze shingiye ku byo sigari, singiye ku byo ntekereza, singiye uko niyumva, singiye uko ndego. Ibyarinda mu byakera byabaye gushyira gusohoka. Nicyo kibazo uyu muntu yari afite. Yesu yaramurebye amenya ko akeneye gukira kandi amaze igihe kinini agize ate. Ariko kubera ibitekerezo by'uyu muntu byamenyereye amazi y'ikidendezi, ntabwo yigeze amenya ko yagenderewe. Dore itorero ikibazo dufite, ntabwo tujya tumenya kugendererwa kwacu. Hari abajyana kugenderera nawe ukazi yego nanjye ntuzi baraza mugeze mu cyane gifite gusenga ndetse bari mugeze mu system kwa nada system ka ushaka gusenga nizera n'Imana akitekerezo biri tamani na byane akamare kujya kukaza Imana ndashaka magana kajya kwizenyerwe gusanga umusenge ukazana telefone utaratajya amasenge cyo umusenge ugafata telefone basta ntabwo magana dufite kandi bamusaba iki abana kiraruka bazengereza waje gusaba Imana ariko ibitekerezo byamenyeye kwigwanirira reka iyi kuba ni system ntabwo ari ibintu by'isettinga mu bwonko kubera kumenyereza waje gusaba Imana ariko ujyanye na telefone yo gutabaza natse reka mbaza Imana usaba n'umuntu urimo gutabaza ukomeye ndavuga mu bitekerezo by'ibintu waje gusaba Imana mu masengesho y'isaba ujyanye na telefone yo gutabaza abantu ukomeye n'ubutabaza waje gusaba Imana ariko ujyanye na telefone yo gutabaza
wiringiye uyu mutabare ni kuri mutabazi. Ibyo rero ni ibintu bisetize mu bwonko bw'abantu muri zo. Hari umugabo umwangije kwizera. Afite umwana yitaga muri Amerika mu pasi. Umwana ahamagara cyangwa rero ndashaka amadolari y'Amerika. Umugabo n'umurundi. Umugabo adafite n'igiceri cy'ijana. Arangije umugore abwira umugabo ko ndetse ko ntafaranga dufite. Umwana akashaka ibihumbi 5 mu ishuri. Amerika birakomeye. Natabona n'agakora ikizamini ejo biragenda bite. Umugabo wese Imana amufite amafaranga. Ugati amatuye mu bitiri kandi ndayakoreza. Umugore w'Imana twamarayeze. Zumva umugore we yumva atangaye. Ariko abagore ku batena bahora biringiye abagabo babo. Nimba umugore ufite umugabo cyangwa umugabo ufite umugore akaba atagira akana kwiringira warapfa. Ni ikibazo gikomeye cyo. Umugabo n'umugore n'umugore adafite akana kwiringira. Doko umugore akavuga ibintu byose akakora byose. Nyuma ntabwo ari umugabo wanjye ari. Hari icyo ari gukora. Tumenya ko bikaze. Noneho umugabo afata imodoka ashyira muri esanse. Ajya kuri banki. Abwira Imana ngo ashaka amafaranga. Ajya kuri banki. Agenda kuri banki asanga umurongo. Uzi ko kuri banki bagenda bicara ku ntebe. Aha. Imana asaba amafaranga n'aba hasi. Naje. Aricara. Nta kintu afite kuri konti. Umuntu wa mbere arimuka n'abagira akazi. Hasigaye umuntu umwe imbere ye ngo agere ku ibiki. Haba haje umuntu we yasengeye. Abatera ababishopu we. Akandi bishopu ndimo. Uramuzi neza. Atiye baba we. Atubaho. Bya bintu byose wasengeye za bintu byose baciye imbere. Ati rero nakuze pa. Ajya mu modoka. Rega mureke mu gukene abantu bafite amafaranga. Ajya mu modoka aracibura afatamo note z'amadolari amuhereza ibihumbi. Nagavuye kuri banki ajya kuri gisero no yishyura umwana. Kari ko kwizera. So niyo mpamvu abahanga baravuga ngo igihe Aburahamu yatwaraga Isaka kumutamba. Sibyo? Yes, ntabwo yigeze ashidikanya kuki ku Mana ngo yari afite ibitekerezo ngo Imana ishobora kumusubiza musubiza. Ibyo bitekerezo bishaka Imana ishaka. Yesu